iyindi nzu rero nziza. Iyi nzu ni nziza cyane, nziza cyane, ishyashya, nta n'umuntu urayikandagizamo ibirenge keretse abayubatse. Ifite ibyumba byiza. Iyi ni saro tuvuyemo. Iki ni icyumba cya nyiri inzu cy'umukire. Hanyuma aha ni dushe na tuwarete mu nzu. Hanyuma iki ni icyumba cy'abana bawe cyangwa se inshuti zawe, abashyitsi bawe. Hanyuma kandi n'iki ni ikindi cyumba cyiza wakoresha ibyo ushaka. Nabona icyo umuntu yabamo cyangwa se ukagira na magaze ugasohoka hanze. Hano hari igikoni cyubakiye, dore igikoni kimeze neza, gifite umutekano. Hanyuma ukaza ukabona hano, urabona ko hariho urwanikiro, aho baranabirangije babateganyirije n'aho muzajya mwanikira. Hanyuma aha ngaha harimo tuwarete yo hanze. Kanze nkingure mpabereke kuko nicyo kiba cyanzanye. Urabona ko harimo tuwarete nziza cyane y'insirimu. Noneho hejuru y'iyi tuwarete barakoze bamena dare iremereye ku buryo afite ubushobozi bwo kujya ikigega cyabika amazi. N'ubundi gahunda niko ipanze, bagomba kujya iki kigega. Tugasubira hanyuma ku irembo rero urabona uri gusohoka. Iyi nzu ihagaze miliyoni 20 zuzuye mu kadomo, ni non negotiable. Ariko wahageze, aba banyarwanda urabizi ko turaganira nta kidashoboka. Iyi nzu rero iri Masaka mu Gitaraga, uvuye kuri gare ni minota mike cyane, minota nka 15. Rero turabashimiye cyane. Izi mpaye ndi kubereka zose ziherereye n'ahantu heza bita ku Ituze Garden, ahantu hamamaye cyane. Ubafatira ikintu cyo kurya, cyo kunywa heza cyane, hari moteri Ituze Garden. Izi nzu rero biraturanye. Murakoze rero, muze mutugane tubahe imari nziza cyane utasanga ahandi kandi ku giciro cyiza cyane. Urabona nk'aha ngaha ni hirya yaho, urabona ko hari imiturirwa myinshi cyane myiza. Ni ahantu heza cyane watura nawe ukajya wumva unezerewe.